hano kuri Star TV uko musanzwe mubizi mumbona muri kumwe mu chef de cuisine wanyu wafata igendero wabigize umwuga ubu muri kano kanya mureba ngiye kubereka buryo ki ushobora gukoramo isupu bayita chicken noodle soup ni inkoko na noodles n'ibindi bintu bijyanye nabyo ngiye kubereka byose murebe hano nkuko mubibona mfite kibe magi mfite karoti mfite kibe magi ngizi mfite ginger mfite tungurusumu ngizi murazibona mfite inkoko inkoko ngizi za file nakoze ziri boneless zitagira amagufa mfite noodles mfite white pepper mfite amazi mfite n'amavuta murabibona ubu turatangiye bakunzi bano kuri Star TV ndagira ngo murebe ubu turagiye tubanza tureke pano yacu yumuke neza bakunzi bano kuri Star TV tureka ipano yacu yumuke neza nibirangira turafata amavuta make cyane dushyireho kubera icyo bita chicken noodle soup noneho mfate cya gitunguru dore ngiki kunzi bano kuri Class TV noneho duhita tugikata bakunzi bano kuri Class TV bano kuri Class TV murabibona katu dutunguru duto cyane bakunzi bano kuri Class TV murabibona dutunguru duto cyane ndetse ko yitwa chicken noodle soup isupu ikozwe mu nkoko n'ibi bindi mberetse karimo n'izira noodles murabibona bakunzi bano kuri Class TV njya mukomeze murebe mwihera amaso noneho tugiye gukata na karoti bakunzi bano kuri Class TV murabibona za karoti nazo ndadukata ari dutoya tugabanya umuriro noneho bakunzi bano kuri Class TV bakunzi bano kuri Class TV murabibona ndangiza ndafata kari maze gukata murabibona bakunzi bano kuri Class TV kuri ya pano kunze bano kuri Class TV murabibona hano ibivange murabona ko birimo bishya kunze bano kuri Class TV hano nza neza tungurusumu fata hatune tuba duhagije kunze bano kuri Class TV urazisya ufite isekuru wazisekura cyangwa se mufite ubundi hari ubundi buryo njya mbona gukora mu gahonda nko mu ishashi cyangwa se mu gahonda ahandi hantu ngo wahondera rwose tungurusumu nta kibazo kunze bano kuri Class TV murabibona fate ushyiremo bya bindi ukatakiye gukora murabibona gabanya umuriro hano murabona mfite ginger icyo bita gingembre ariyo tangawize kata duto cyane kunze bano kuri Class TV murabibona murabibona bakunze bano kuri Class TV murabibona bakunze bano kuri Class TV murabibona bakunze bano kuri Class TV tukazishyiramo nk'ibyo biba dutetse kundi bano kuri Class TV murimo murabibona kundi bano kuri Class TV murimo murabibona aho bigeze murimo murabibona kundi bano kuri Class TV kabanga ukumva ko bitagiye guhumura kabera ivutsa ko iyi ngiyi bayita chicken noodle soup cyangwa ni supu ikozwe mu nkoko
muri tangawize ibitunguru muri karoti na noodles kandi bwo bishira tv murayibona ngaha aho ibintu byoroshye ukoresha ufata amazi ugatekamo amazi ugatekamo noneho ugafata za nkoko zawe ukazifata ukazishyiramo zigatogota zikamijota n'undozi n'iyi akunze yibana kuri Scratch TV n'undozi n'iyi Kundi bano kuri Scratch TV. Ibi ni ibirungo byayo biba birimo. Kundi wacu murabibona. Uzifata gutya. Uzifata. Ukoresha nkeya. Kuringa ishora gukora aba soupe byiri. Koresha nkeya. Kunzi bano kuri Scratch TV murayibona. Ubu dutegereje ko ibintu byacu bimijota bigatogota neza byanyiza gutogota. Kwanza tugashyamo izi noodles, izi nkoko nazikora nka zicopinga. Mukanya ndabereka. Ngiye gushyiramo ibi ngibi nazira nko kugiye kuzicopinga. Urafata za noodles zacu. Tuzishyiremo hariya turi gukuramo tudukuramo za nkoko zacu za nkoko natogosheje mwazibonye bakunzi bano kuri Scratch TV ko nazitogosheje mwabibonye none igikurikiraho kuri izi nkoko mwabibona bakunzi bano Biris tuzifata tukazikata Ungire ntujyagira uvuga ngo ngubumba nazi karanze inkoko ikaranze ko ugiye kwikoramo supe aho ugiye ngo yorohe irakomera urayitogosa rangiza ukayicopinga gutyo ukayita kataguramo dukeya nibwo iba yoroshye kunze bano kuri Scratch TV murayibona za nkoko rangiza ukazisubizamo ayita chika inoda soup ono igikurikiraho fata bya birungo bya ya nkoko we n'undozi babirimo ukabikata kandi ukabishyiramo bakunzi bano kuri Scratch TV mu murabibona ukabikata ukabishyiramo bakunzi bacu mu murabibona mu murabibona eta chika inoda soup kunze bacu murimo murayibona kumva ko ko bimeze noneho ugafata agakibe magi kamwe fata agakibe magi kamwe kunze bano kuri Scratch TV ugashyiramo warangiza ugafata kagasura sosi da gakeya kagashyiramo kongeramo n'akandi gakeya kagushyiramo nyinshi bakunzi bano kuri Scratch TV bayita chicken noodle soup noneho ugafata amazi makeya ugafata agafarine gake cyane gashoboka ngaka ukagashyiramo ya mazi noneho ugasa n'uvanga kongeramo akandi gake cyane ukavanga kugira ngo ya supe yacu ise niyegerana kunze bano kuri Scratch TV warangiza ugasuka muri ya supe yacu bakunze bano kuri Scratch TV mu murayibona ya supe yacu bayita chicken noodle soup niko nashyizemo tungurusumu nkashyiramo ginger nkashyiramo karoti nkashyiramo ibitunguru noneho ugafata na kaka white pepper kacu gake cyane kagashyiramo gakeya iyo supe yacu izane test
kongeramo agasoya sosi gakeya cyangwa supu yacu ise neza kandi bacu murabibona ibayita chicken noodle soup. Isupu ikozwe muri noodles, ikaba ikozwe muri ginger, ikaba muri tangawize, ikaba ikozwe muri karoti, ikaba ikozwe muri tunguru, ikaba ikozwe muri soya sauce, ikaba ikozwe muri tungurusumu. Mwabibonye bya birungo byayo bisanzwe. None twereka isosi yacu igatogota. Ziba no biri simwe no ku sosi yacu imaze gutogota neza. Agushyiramo starch nyinshi, starch ndabuga ni agafarine ufungisha, ushyiramo gake cyane kugira ngo wise niyegera ditaba amazi gake cyane. None ugafata za persile zacu. Ziba no biri Class TV. Ziba no biri Class TV. Za persile zacu. Kunze bano Priscilla Steve. Fata za persile zacu. Uko mubibona. Kunze bano Priscilla Steve. Fata za persile zacu ngizi murazibona bakunze bacu. Kunze bano biri Class TV murayibona. Irimo iratogota murayibona. Kunze bano biri sina ugafata za persile. Kazishyira gutya. Tuzimya bakunzi ba Nobilis Class TV bati bayita chicken noodle soup. Nibo murayibona noneho igisigaye ni ukubishyira ku isahane. Bakunzi ba Nobilis Class TV bayita chicken noodle soup. Bakunzi ba Nobilis Class TV murimo murayibona. Class TV murabibona. Bakunze bano Priscilla TV murimo murabibona. Naho murabona ko supu yacu yabonetse. Bakunze bano Priscilla TV murabona ko supu yacu yabonetse. Supu yacu murabona ko imeze neza. Murabona ko supu yacu imeze neza. Bakunze bano Priscilla TV. Turabasaba muko duhora dukorana mukore subscribe, like, share na comment.